ni ukuvuga ngo uyu mubyeyi we yandoze ubutamikano yabundoze inshuro ebyiri ndi bubabwire uko byagiye bingendekera noneho yandoze uburozi bwo kurya abo barira amasaha yandoze ari saa 4 saa 12 z'umugoroba nari maze gupfa. Wowe warapfuye saa 12 z'umugoroba umwuka waraheze induru ziravuga ku musozi ho no kuvuga ngo yajyaga abwira mama akamubwira ngo wewe uzapfa namuzukuru w'umuhungu wawe ubonye. Ariko mama nubwo igihe cyageze agataha ariko yagiye mfite umwana w'umuhungu nza kubona marayika za aranora yaraje aranora anyambura umubiri anyambika ubundi bwiza bw'Imana kuko umubiri nyimara kuwambura nabonye ari nk'inyamaswa bona ni nk'imbwa iteye nabi komeye. Ariko uyu muroza kimara kundoga turirimbana numvise ndi kwisi nkutayiriho cyane yari umuririmbyi yari umunyamasengesho. Abantu mubona babaye ibirara ntabwo ari uko bavutse bagomba kuba ibirara, ahubwo hari cyangoye cyane iwacu bari bakennye cyane, ni nayo mpamvu nabashije no kwiga. Uko ikintu rero navuze cyo kuvuga ngo naga baduhiga badufatiranye n'igihe kibi twari turimo nibwo nazanye umugore. Ariko warumbajije ngo kugira ngo nzane umugore byangendekeye biti, byambereye urugamba rukomeye, nta mafaranga menshi nari mfite. Ariko uyu murozi yigeza ndoga umuhohoto, aragutumaho umuntu akaza akakubwira ati mvunjira amafaranga, wamara kuyamuvunjira agasohoza ubutumwa ku murozi. Ni ukuvuga ngo ibyo uzakorera byose niba uri umucuruzi nyuma yaho bikaba zero. Ni ukuvuga ngo amavunja nageze igihe ndayakira, ariko nyakira ndi umwana kuko nagiye gutangira umwaka wa mbere aya mavunja yarakize bimenye, kuko ndibuka Imana ivugana nanjye ubwa mbere yamamagaye mfite imyaka 8 ivugana nanjye irambwira ngo mwana wanjye nubana nanjye ukaba hafi yanjye nzakugirira neza, nzakurinda, kandi naho wagera no mu rupfu nzagukuramo nzagutaba. Nzagutekereza ese kugira ngo ndoge nyuma yo kundwaza amavunja, ndatekereza ndavugana hari yarazi ko aya mavunja azanyica akandwaza n'ubundi abona ndi wo gupfa. Abonye nyize mbaye umuntu, naririmbaga muri korali twararirimbanaga buriya mu barokore habamo abantu babi. Ako kantu gasubira ubuyamara kumwe wakurogaga twararirimbanaga twakoranaga umurimo w'Imana. Ndi kubwira abanyarwanda ko iki gihe abarozi baroga umwaku baroga inyatsi baragwiriye kuko ni ukuvuga ngo ushobora kujya kuri banki ukaguzayo miliyoni 2 icyo utangiye ukora ukarinda usoza utarunguka n'umunsi umwe, kubera ko inyuma yawe hari imbaraga zigize gute zikurwanya. Ariko Imana ishyiramo ikintu gikomeye, irambwira ngo nubwo byagenze kuriya umuroza agacisha imbaraga zo kukubuza amahoro, ariko irambwira ngo nabo umuryango wose yarawurangije. Tubyaye 4, ni ukuvuga ngo umugore nazanye yari uw'ahantu nakoze akazi k'ukwezi, nahakoze igihe kingana n'umwaka, nahageze ari kuri Noheli. Keretse ko giye Uwiteka rigiye uzabagarukaho, irambwira ngo nawakwiga ngo abone akazi kubera izo mbaraga zirimo. Irambwira ngo wabasha gucuruza ngo yunguke. Irambwira ngo no korora birafunze. Hari imbaraga z'ababarozi zigenda bakavuga ngo kwana kuriya mwana agomba kohoha byanze bikunze. Uyu murozi nanone yari yaranzinze kutazana umugore. Njyewe rero njya gukurwaho izi mbaraga, nigeze mbabwira uburyo yagiye ndoga. Ubwa mbere yandoza uburozi mburwara amezi 3, ngera ku rwego umuntu yandebaga agahita ahunga. Ubwo ejo tuzamenya uko bimeze nukuzaza kumushyingura. Mana yo mu ijuru, ikintu nyishimira rya jambo yambwiye mu myaka 8 ngo naho nagera no mu rupfu izankuramo, vugisha simvuke. Namaze iminsi 4 naravuga, ni ukuvuga ngo mu kanwa hari bisebe impande maze gukira, maze nk'icyumweru nibwo natangiye kuvuga ijambo rimwe gusa
nkajya ngenda mvuga inyugute mvuga indi noneho umuntu nyumva akabasha guterateranya marayika aranzamura anjyana ahantu mu kirere ndatembera angeza ahantu hejuru y'uruzi runini ariko rwari uruzi rufite amazi y'urubogobogo nabonaga amabuye yaho kuri icyo kibaya ari amabuye y'izahabu ngerageza kugira ngo ngewe nike manuke njye hasi kuri cya kibaya birananira ndabigerageza biranga nkomeza gutembera aho ni ukuvuga ngo nazamutse ari nka saa 12 nyirizina ngo ngere kuri cya kibaya nibura mbe nahatora akabuye kamwe bitewe n'ukuntu nahabonaga biranga nsanga bacanye umuriro w'ibishyitsi bari bacanye rwose nuko nsanzamutse bibaye Munyankindi turi kumwe no muvugabutumwa no muhanzi yego. Okay, Imana ishimwe cyane. Hanyuma tutaragera kure turagira ngo tuguha akanya bazisengera abantu turi kumwe muri uyu mwanya. Wowe ugezeho kanda subscribe, share, like, comment. Kikagera handi hari ahandi bandikira message, wandike ka message uvuga ati rwose Munyankindi komeza utukuri inyuma. Hanyuma Munyankindi wenda tutarasenga utuye he, uherereye he, ubu bise nyine kugira ngo abantu bakumenye neza bajya gukurikirana bakuzi. Yes. Nuye mu mudugudu wa Nyarutovu, Kagari ni Murengezo, Murenge ni wa Mutuntu, Karere naka Karongi. Urakoze cyane, reka tugwakanya utangire usenga Imana hanyuma uze utangire utugezaho ubuhamya mu izina rya Yesu. Dushimiye Imana cyane kuko yabanye natwe, yaraturinze, impande n'impande yabanye natwe, nihabwe icyubahiro. Amen. Hari byinshi abana b'abantu twagiye tunyuramo byagombaga kutubuza ubuzima, ariko Imana tubone iduhagarariye mu ruhande, turayishimye. Yitaza kuba mu ruhande rwacu abantu benshi twebwe tuba twaribagiranye, ariko twagiye tubona iturengera mu bihe bitandukanye. Turagushimiye rero Uwiteka, nibi bikorwa byose turimo turakora no kubera wowe Kristo, n'umuntu ukomeze kudushyigikira ni mu izina rya Yesu. Amen. Ni karibu watugezaho ubutumwa bw'Imana cyangwa ubuhamya. Yego, Mana ishimwe cyane. Buriya hari ikintu numva nabanza kubwira abanyarwanda cyangwa se abantu twese muri rusange. Reka nibutse abantu yuko nubwo hari ibyaturwanyije cyangwa se hari ibyaduhize, ariko nago byadufatiranye n'ibihe bibi twarimo, kuko hari igihe umwana w'umuntu agera mu gihe gikomeye ku buryo umuntu amufatiraniyemo yamutsinda aho ngaho. Ariko noneho Uwiteka tukiri aho ngaho, tukiri muri bya bintu byari bituruhije twenda gupfa, Uwiteka yagiye aturinda babandi bagombaga kudutsikamira. Haleluya. Imana itugirire neza rero. Reka mere ku buhamya bwanjye nyiri umwana mutoya, ndibuka narwaye amavunja ku rwego rwo hejuru. Hanyuma Munyankindi wenda utaragera kure. Yego. Uvukana n'abana bangahe wowe? Jewe mvukana n'abana 5, abakobwa ni 3, abahungu twari 2, ariko mukuru wanjye yarapfuye bamuroza ibisazi, ndabyibuka. Yego. Hanyuma Munyankindi turi kumwe uvukana n'abana 5, ni wowe uri wakangahe mu bana biwanyu? Njyewe ndi umwana wa 5, ndi umuhererezi mu rugo iwacu. Yego. Hanyuma birumvikana niba ari ibyasigaye byose niwe bucura. Birashoboka, nzajya ngendamo abantu buhamya bw'ukuntu byagiye bigenda. Yego. Hanyuma mu gukura wakuze usanga bani basenga ntibasengaga? Nago basengaga, wari umuryango yigeze ukorera Satani. Kandi nubundi uretse abantu bake Imana yayirokoyemo, nubundi imiryango iracyakorana n'imbaraga z'umwijima. Ntago bakijijwe, ariko twebwe mu rugo iwacu twagiriwe amahirwe, tuhavuka turi abana 2, navuga yuko dukijijwe. Twarwanye rero iyo ntambara ikomeye yo gukura izo mbaraga za Satani mu rugo. Turasenga kugeza ku rwego twabonye ibintu biri kujya mu murongo bitungana. Turubaha Imana mu muryango, ubu turashima Imana. Amen. Urakoze cyane. Hanyuma mu gukura kwawe mu buzima, ndumva ko wakuriye mu buzima butari buzimana, wari ntabwo bari bazi Imana.
hanyuma muri ubwo buzima ni iki cyakugoye muri ubwo buzima we kugira ngo wenda ugere aha ngaho uza kugira igihe wakira agakiza ni iki cyabanje kukugora muri ubwo buzima bari mwari bifashije cyangwa bacaga inshuro byari bimeze bite? Ikintu cyangoye cyane iwacu bari bakennye cyane ni nayo mpamvu nabashije no kwiga. Ubu ntago wize? Ntago nize. Yego. Arimo wari utunzwe n'iki muri ubwo bwose butandi tubwira ngo arwaye amavunja kugira ngo yarware byagenze ute? Ubuzima bwari bugoye cyane. Byari ibintu bikomeye, uburyo nayarwaye ntago nabasha gusobanukirwa impamvu yabyo, ariko buriya niyo mpamvu abanyamahanga batajya bashima perezida wa repubulika bajye bareka abanyarwanda tuba ari twe tumushima ko twabonye imirimo, twabonye ibyo yakoze, kuko sinabasha kuvuga niba wari umwanda, sinabasha kuvuga niba bwari ubukene, sinagisobanukirwa, ariko kugeza ubu ngubu iyo ndebye njya mbona abantu bariho ibimenyetso by'uko bayigeze barwara amavunja, ngewe impamvu inzara zagarutsemo, ubuzima ibirenge n'ibitambame nuko nayakize nyiri umwana. Ariko nk'umuntu wayarwaye akageza nko mu myaka 20, 18, uwo muntu uyu munsi uracyamureba ukamubonaho ibimenyetso by'uko yarwaye amavunja. Ariko uyu munsi turashimira Imana hamwe n'ubuyobozi bw'igihugu, kuko nta hantu tukibona abantu barwara amavunja ngo arinde niyo yakwenda kubica. Turashimira Imana. Birumvikana cyane. Hanyuma ubwo urakuze gutyo urwaye amavunja, ese abantu ntibakwinenaga bavuga ati ibi bone bagwa nk'akato n'abakuru bawe ko byarimeze? Ngewe nyine ninjye nabyibonyemo, kuvuga ngo nibwo buhamya nendaga gutanga. Nibonye ndwaye amavunja gutyo ndi umwana mfite nk'imyaka guhera nko mu myaka 4, ndayarwara ngera nko mu myaka 9. Nuko hari umusaza wajyaga azinduka ku gasusuruko akaza ajanywe no kunkubita ibibando kugira ngo banyebagure, banyebe barakebaga, aho bakebye hakinjiramo nk'icumi, hakinjiramo nka 20. Nyuma rero ubuhamya nendaga gutanga nkabwira abantu, ni ukuvuga ngo hari umubyeyi wigeze aza angirira impuhwe, aravuga ati uko byamera kose ukuntu kwica umuntu urubozo, gukeba umuntu ukamukeba bugacya ukamusubira, ati ibi bintu naho byazagira. Vuga ati noneho mumume mujyane, nzajye muhagarika mu bisyogororo musukiremo vidanje, ahara y'amavunja ashobora kuzakira. Mubyeyi aranjyana, abikora ubwa mbere, abikora ubwa kabiri, abikora inshuro zenda kuba nyinshi, ariko igihe nawe kiragira niba yarabirambiwe simbizi, nawe yarandika, ariko nabonaga afite impuhwe za kibyeyi, nabonaga ari umuntu mfitiye impuhwe. Iyo namubonaga numvaga ubutabazi bwanjye bubonetse, nkavuga ni Imana ubu noneho uyu munsi ngo ndazitorotse. Nuko ikintu rero navuze cyo kuvuga ngo naga baduhiga badufatiranye n'igihe kibi twari turimo, ni ukuvuga ngo amavunja nageze igihe ndayakira, ariko nyakira ndi umwana kuko nagiye gutangira umwaka wa mbere, aya mavunja yarakize. Ndashimira Yesu, Imana ihabwe icyubahiro. Hanyuma Sidori utaragera kure wagiye gutangira waramenye inzira zikiza cyangwa se gusenga, cyangwa utaramenya ibintu byo gusenga byari? Nagiye gutangira ishuri, ibintu byo gusenga narabimenye, kuko ndibuka Imana ivugana nanjye ubwa mbere yamamagaye mfite imyaka 8, ivugana nanjye irambwira ngo mwana wanjye, nubana nanjye ukaba hafi yanjye nzakugirira neza, nzakurinda, kandi naho wagera no mu rupfu nzagukuramo, nzagutabara. Imana rero yagiye nyiza impfu nyinshi. Umunsi umwe nari naragera ku rwego uwo mubyeyi noneho yaje kubona mvuye mu muntu, nza gutekereza ese kugira ngo ndoge nyuma yo kundwaza amavunja, ndatekereza ndavugana hari yarazi ko aya mavunja azanyica akandwaza n'ubundi abona ndi wo gupfa, abonye nyize mbaye umuntu, none hatangira gahunda yo kundoga uburozi bikomeye cyane. Nibyo ndibwende kubabwira.
Esironi Karame. ndagira ngo tuze kugendana kugira ngo byumvikane. Hanyuma uyu muntu wakugiriye impuhwe akajya gushyiramo vidanje n'igisogororo byaje kurangira abonye ubaye umuntu muzima atangira gukuroga cyane. Nibyo nenda kubabwira, arandoga ku rwego rukomeye cyane. Hanyuma arakuroze, yakuroze ubutamikano cyangwa n'ibintu yagushumurizaga? Ni ukuvuga ngo uyu mubyeyi we yandoze ubutamikano. Yabundoze inshuro ebyiri, ndi bubabwire uko byagiye bingendekera. Noneho umugabo we yagiye gucisha ibintu i Burundi. Buriya abanyarwanda dufite Imana, haleluya. Kubera ko nubwo ababarozi batugendaho, ariko izi mbaraga bazikura hirya no hino imahanga. Ni ukuvuga ngo twebwe n'ubundi abanyarwanda twakagombye gusenga Imana byimbitse, ahubwo aya mahanga nayo akazajya aza kuvoma agakiza muri iki gihugu cy'u Rwanda. Nicyo twifuza, nicyo twifuriza abanyarwanda. Esironi abagiye gutangira ishuri, urihangana cyangwa ndavuga Munyankindi. Nta kibazo. Yego. Munyankindi aba agiye gutangira ishuri, abaragiye ariko yaramenye inzira y'agakiza y'amavunja yarakize. Amavunja yari yarakize, Imana yari yaravuganye nanjye kizangirira neza, ariko urumva nayo narasobanukirwa ibintu byinshi byo gukora. Ariko mu by'ukuri numvaga ko Imana yamenye, kandi muri iyi korali y'abana ya Kore de Dimanche, abantu bakunda kwimenya iyi korali ibaho y'abana, niyo naririmbagamo icyo gihe. Yego. Hanyuma ubutangiye ishuri, ugeze mu ishuri, igihe kiza kugera, wakomeje kwiga, ababyeyi bari bakiriho cyangwa bari barapfuye? Ni ukuvuga ngo nari mfite umubyeyi umwe, umumama. Mama wawe? Mama wanjye ntabwo yari akiriho. Yego. Hanyuma uburize, ese urwaye amavunja ntacyo yakubwiraga? Ni ukuvuga ngo njya mu ishuri aya mavunja yari yarakize. Yari yarakize, ntabwo nagiye mu ishuri nkiyarwaye. Uburize rero? Narize ngera mu mwaka wa 5, ngiye kwiga wa 6 ubuzima buranga. Yego. buranga iby'ubuzima biranga, biba ngombwa ko magarariraho. Yego. Hanyuma uburitse ishuri kubw'ubuzima, uraje icyo gihe se wari warabatijwe ariko Yesu umwami n'umukiza, cyangwa wasengaga gutyo nyine gusa? Narasengaga bisanzwe, nabatijwe ngeze mu mwaka wa 3 primaire, nibwo nabatijwe. Yego. Urabatijwe rero, uretse ishuri, se nyuma yo kureka ishuri wahise ujya he? Nyuma yo kureka ishuri ubuzima bwarakomeje busa n'ubwanga cyane. Cyane kurumva twari mu muryango utadukunze, utatwemeye. Ubuzima bwagomeje kugorana. Ariko ntabwo nigeze nkomereza mu kandi kazi runaka. N'ubundi nakomeje gukorera aho ngaho hafi aho mu mudugudu, mu rugo. Gusa nagiye nkora ibintu byinshi, ariko nabikoze nyuma. Nubwo Imana yigeze zikambwira ngo nta kintu nzageraho, kubera umurozi wari uri mu muryango. Imana yarajima amakuru yambwira ngo kubera uyu murozi uri mu muryango wacishije izi mbaraga z'inyatsi zo kugira ngo utazagira ikintu ugeraho, Imana irambwira ngo ugiye gukora, ngiye kuguha akazi, ariko nta faranga uzabika mu ruhago, uzajya ukuramo ibyo kurya gusa. Ubu urakomeje rero, urakoze, ukoze ibiraka. Ese aho ngaho uretse ishuri ugiye mu biraka, niho wa mubyeyi wakugiriye neza gushyiramo ibisogorora vidanye ntiyafateganyaga n'uwo mu muryango gukuroga? Umwe yari umugore, undi ari umugabo we. Hanyuma Munyankindi uravuze ati ngiye ntego mfite niyo kumenya Imana no gukorera Imana. Yego. Kandi nizera Imana byose bizashoboka. Hanyuma mu bintu ugeze wakora, wahise ukora wenda kugira ngo ukuntu umuntu ashaka ati Munyankindi wambaye ikote ko turi kubona nta buzima bubi yaciyemo, umuntu ari kutubeshya ni nk'ibiki bakoze nk'abantu bakuziho, ariko mu Imana ikaba yarabihinduye. Nibyo numva nakwenda kubwira abanyarwanda, buriya mu mibereho yacu Imana niyo dufite mu biganza. Amen. Imana yigeze impamagara amaze kuzana umugore mbyaye rimwe. Irampamagara irambwira ngo ngutumye ku murimo wanjye, ngutumye ku banyarwanda, ngutumye no ku banyamahanga.
ugende unkorera umurimo uze ngo hari ibintu yambwiye by'ubutumwa. Imaze kubimanda yibwira ngo rero dore nta buzima ndimo, icyo gihe ikintu cyari kinunze kwari ugubumba amatafari y'abaturage. Icyo kintu naragikoze, abantu bose barakizi. Imana rero ikimara kuvugana nanjye nibwo nayisabye akazi, ndayibwira ngo nta kuntu wamivuga butumwa, ngume kugenda mvuga ubutumwa, ngume ibintu nzabwira abanyarwanda bikomeye, kuko yarimbwiye amagambo akomeye cyane. Ndayibwira ni ukuma akazi nkabasha kugira ikintu nkuramo. Nibwo yazaga imayo makuru iramunyereka neza, irambwira ngo dore yagiye i Burundi akurayo izi mbaraga z'inyatsi, ariko yazizanye agira ngo utazagira ikintu ugeraho, agira ngo utazigera uzamuka na rimwe, ibyo uzajya wenda kugeraho byose bijye bikubera zero. Niyo mpamvu ndi kubwira abanyarwanda ko iki gihe abarozi baroga umwaku, baroga inyatsi baragwiriye, kuko umurozi uramuguza amafaranga akayaguha, ariko akayaguha yamaze kuyatongaho imyuka mibi, ibindi byose uzafata nyuma yaho bikakubera zero. Aragutumaho umuntu akaza akakubwira ati mvunjira amafaranga, wamara kuyamuvunjira agasohoza ubutumwa ku murozi, ni ukuvuga ngo ibyo uzakorera byose niba uri umucuruzi nyuma yaho bikaba zero. Ni ukuvuga ngo ushobora kujya kuri banki ukaguzayo miliyoni 2, icyo utangiye ukora ukarinda usoza utarunguka n'umunsi umwe, kubera ko inyuma yawe hari imbaraga zigize gute zikurwanya. Niho naringeze mvuga uburyo yamaye akazi, ndubaka mba umufundi, ndubaka bikomeye, ku buryo akazi kose naragakoraga, gupavoma, gutera ibipande, kubaka imunyu, ibintu byose ndabikora. Hiyongeraho no kubaza nabyo ndabikora. Ibyo bintu abantu babinziho cyane muri quartier. Ni ukuvuga ngo muri ibyo byose nakoraga n'amafaranga yashoboraga kuza, ariko kubera yanyatsi bya bindi byose byahitaga bimbana zero, nkahomba ibintu mbireba. Nuko ubuzima bukomeza kuba bubi, ariko Imana ishyiramo ikintu gikomeye, irambwira ngo nubwo byagenze kuriya, umuroza agacisha imbaraga zo kukubuza amahoro, ariko irambwira ngo nabo umuryango wose yarawurangije. Irambwira ngo mu muryango nta kintu mugomba kuzageraho keretse ko jyewe Uwiteka ari jyewe uzabagarukaho. Irambwira ngo nta wakwiga ngo abone akazi kubera izo mbaraga zirimo. Irambwira ngo nta wabasha gucuruza ngo yunguke. Irambwira ngo no korora birafunze. Irambwira ngo n'uwabikoze nawe nta kintu bizagira gute bizamumarira, nawe nta terambere azigeragira. Munyankende karame wayisugera kure cyane, ariko nta kibazo ko turi kugeza ku musozo kubuhamya tuzagenda twivuga unugusangiza kugira ngo amenye Munyankende ni mu nshamake kuko ni birebire. Kuri channel yitwa Munyankende TV uwariwe. Yego. Hanyuma wavuze ngo waje kugira Imana irakubwira ngo nguhaye akazi. Ese ibintu by'akazi byo gupavuma, kubakisha munyu, kubumufundi wigeze ubyiga cyane nk'impano Imana yakwere? Ni impano. Ibi bintu nabikoze naho nabyize, ariko ubikora rwose gusa numvaga ngomba kubikora. Urumva kubaka imunyu ndizo nshobora kuba naragiye nko kuzubaka ari ubwa mbere ku kigo cy'Ingundusi ndabyibuka, ariko ngezeyo nari umuhanga, nari nsanzwe nubaka amatafari mabisa y'ibidudu ayabita ibirukarakara, ariko n'ubundi nagezeyo nza mu bambere b'abahanga ndakora akazi. Urumva bishoboka ngo iyo ubanye n'Imana, Imana iguha impano, iguha ubwenge, rwose amina. Icyo ngicyo Imana ihimbaza cyane. Hanyuma Munyankindi ko wavuze ngo bari mu bwo buzima, urazamutse uvuye mu ishuri, urazamutse. Ese kujya gushaka umugore byaturutse he? Wabipanze gute? Kumva wenda abantu barakikura muri cyaciciro cy'uko arwaye amavunja, wenda abakobwa bakwihakana bavuga ati we ntabwo twakwemera ko nta nicyo bifite. Ibi bintu navuze by'amavunja nashatse kubwira abantu ko burya Imana ibifite umuntu mu biganza. Iyo umuroza aza kundoga iki gihe anjyana nk'umwana ari kurengera, njyewe nari gupfa.
ariko Imana indindiramo aho hantu, ariko ahumbajije ngo Yesu abakobwa ntibari bakimbonamo nk'umuntu warwaye amavunja. Ntabwo aya mavunja n'abantu benshi bazi ko nayarwaye, ni bakeya kuko nayakize ndi umwana. Ahubwo hari ibindi bintu byabayeho byagombaga gutuma abakobwa banyanga, nuko nari umukene, no mu rugo iwacu twari dukennye, nta kintu gihari. Hari ubundi buhamya mfite bw'ukuntu Imana yigeze imbwira ngo genda usohoze umugambi wanjye inuma ku muntu w'umukobwa, mageze arandeba aravuga ngo kwa Berediana nta kintu nazaharya. Icyo ni ikintu nazibagirwa, ariko ni ubuhamya nzabwira abantu mu buryo busesuye, nzabuhanyuza busesuye, ariko ni byinshi ntabwo byose uyu mwanya nabasha kubivuga. Tubyaye 4, ni ukuvuga ngo umugore nazanye yari uw'ahantu nakoze akazi k'ukwezi. Nahakoze igihe kingana n'umwaka, nahageze ari kuri Noheli ya 2010, mava kuri Noheli ya 2011. Twari tutaragakundana n'uyu mukobwa cyane, ariko maze kuhava tugenda turushaho kugirana urukundo n'umubano, tuza gukundana imyaka igera muri 6. Nahavuye 2011, muzana 2017 ahari, nibwo nazanye umugore, ariko warumbajije ngo kugira ngo nzane umugore byangendekeye biti. Byambereye urugamba rukomeye, nta mafaranga menshi nari mfite, ariko uyu murozi yigeze ndoga umuhohoto. Imana iraza irambwira ngo nubwo mu rugo bakwanze. Umuhohoto ni ukuvuga ngo aba bantu mubona babaye ibirara, ntabwo ari uko bavutse bagomba kuba ibirara, ahubwo hari imbaraga za karande, hari imbaraga z'ababarozi zigenda bakavuga ngo kwana kuriya mwana agomba kohoha byanze bikunze, bakamwohoshya gutyo. Uzahura n'abantu benshi usange ni ibirara ariko bafite imitima myiza, vuga utari kuyu muntu ko yitonda, kubona yari umuntu wagira gahunda. Ubu burara bwavuye he? Ni ku marozi, ni ku mbaraga za Satani, ni ku mbaraga z'umwijima. Nanjye rero arabinkora, nyahura ababyeyi n'abavandimwe baranyanga, mva mu rugo, ariko Imana irambwira ngo uramenye, utagira ahantu ujya, guma hafi aho nzagutunga, nzajya mbana nawe, humura ntacyo uzabura. Ariko nugenda ukava mu rugo ukajya mu mujyi, ntabwo uzagaruka, kuko umurozi nicyo yashakaga. Icyo gihe rero namaze imyaka igera muri 4 mba ahantu nsa n'ucuruza, ariko nanacuruza, gusa mfite iryo banga ry'uko ngomba kuguma hafi aho igihe kizagera Imana ikangarukaho. Nuko rero warumbajije ngo njya kuzana umugore, uyu murozi nanone yari yaranzinze kutazana umugore, yarandoze. Baramuroga akazarinda yisazira, araho ubona ari nk'umuntu wagira ibitekerezo ariko nabigire. Jongo basore bafite imyaka 50 barabazinze, ahubwo bashaka bari masengesho bazimba. Mara gusengerwa, Imana ikabagarukaho, igakuraho bene izo mbaraga zari zarabaziritse. Njyewe rero njya gukurwaho izi mbaraga, nigeze mbabwira uburyo yagiye ndoga. Ubwa mbere yandoza uburozi mburwara amezi 3, ngera ku rwego umuntu yandebaga agahita ahunga. Umuntu yarandebaga akamburira ishusho, umuntu yarandebaga akabona ndi nk'umuntu wavuye nko mwirimbi, ndi nk'umuzimu burundu. Ubwo umuntu wankubitaga amaso yahitaga yiruka. Nza rero gukira, nigaga mu mwaka hari wa 3. Nyuma yaho rero ngiye kuzana umugore, naririmbaga muri korali, twararirimbanaga. Buriya mu barokore habamo abantu babi. Ako kantu gasubira ubuyamara kumbi. Wakurogaga twararirimbanaga, twakoranaga umurimo w'Imana. Nibibane bandi bavuga ngo ni umuzima mubi. Twararirimbanaga. Mwe maso n'abanyamasengesho. Mwe maso kurukungu bivanze n'amasaka. No mu masengesho abarozi babamo, no mu materaniro abarozi babamo. Noneho
ni ukuvuga ngo yajyaga abwira mama akamubwira ngo wewe uzapfa nta mwuzukuru w'umuhungu wawe ubonye. Ariko mama nubwo igihe cyageze agataha, ariko yagiye mfite umwana w'umuhungu witwa Iranzi Hesironi. Imana ishimwe cyane. Hari ibintu Imana yakoze nashobora kwibagirwa cyane. Amina. Ntago ari iby'Imana yitekereza, cy'abantu bakwiriye gukora no gukomeza amasengesho, bagakomeza gusenga no kubaha Imana. Icyo gusa kirimo uburengezi, icyo kirimo ubutabazi. Nuko muri icyo gihe nibwo noneho yandoza uburozi bwo kurya, abo barira amasaha yandoza ari 4:00, 12:00 z'umugoroba nari maze gupfa. Wowe warapfuye? 12:00 z'umugoroba umwuka waraheze, induru ziravuga ku musozi, baravuga bati Hesironi aguye kwa Nasoni, nimuze muraruza umuntu mu mujyana. Ariko byarangiye. Nari ngifite umubyeyi wanjye mama, araza akora ibishoboka, banjyana imuhira barambika aho ngaho, baravuga bati nyine yapfuye, ubwo ejo tuzamenya uko bimeze nuko uzaza kumushyingura. Mana yo mu ijuru, ikintu nyishimira, rya jambo yambwiye mu myaka 8 ngo naho nagera no mu rupfu izankuramo. Isaha ya 9 z'ijoro zigeze, nagiye kumva numva imbaraga naza ahantu zivuye zirambyukije, ndicara ariko ntago nabashaga kuvuga. Icyakoza natekerezaga ibintu bikeya mu mutwe wanjye, nkabasha nko kuba naca isiri. Nuko ngerageza kubabwira, ngerageza kugira utuntu navuga, nsaba amazi, nsaba n'utundi tuntu nari nkeneye, baramembura. Nsanga bacanye umuriro w'ibishyito, umuriro w'ibishyitsi. Bari bacanye rwose. Nuko nsanzamutse bibabera igitangaza, baravuga batariko se umuntu ko atavuga n'ubundi ntago ari muzima, ahubwo ashobora kuba n'ubundi ari gupfa ari kurangiza. Bukeye babona ndi muzima, ariko bamvugisha simvuge. Namaze iminsi 4 naravuga, ni ukuvuga ngo mu kanwa hari bisebe impande zose, numvaga ndi bikomere gusa. Nuko aho ngaho rero niho numvise ngize akababaro kenshi, numva ngize akababaro kenshi cyane. Maze gukira, maze nk'icyumweru nibwo natangiye kuvuga ijambo rimwe gusa, nkajya ngenda mvuga inyugute, mvuga indi, noneho umuntu nyumva akabasha guterateranya ya magambo navuze, ya nyugute nagiye mvuga. Cyumweru gishize karame. Nta kintu wabonye? Ariko umuntu yavangwa umuntu arapfa, akaba yajya mu ijuru, akaba yabona ibintu, we nta kintu wabonye? Njyewe ibintu bijyanye no kubona mu ijuru nigeze mbibona mu yandi mayerekwa, ahubwo nekereza ko byagombaga kuza icyo gihe. Imana irabimisha, ahubwo ibinyereka nyuma mu nzozi ndi muzima. Kuko nigeze umunsi umwe nza kubona marayika za aranora. Yaraje aranora, anyambura umubiri, anyambika ubundi bwiza bw'Imana, kuko umubiri nyimara kuwambura nabonye ari nk'inyamaswa. Mbona ni nk'imbwa iteye nabi, ifite ubwoya bwinshi. Mbona ni nk'imbwa y'inyeshyamba, ariko mbona nimo nasohotse, kandi mbona iragomeje irasamye aho ngaho nasohokeyemo, irahaguma. Ndangije marayika aranzamura, anjyana ahantu mu kirere, ndatembera angeza ahantu hejuru y'uruzi runini, ariko rwari uruzi rufite amazi y'urubogobogo. Nabonaga amabuye yaho kuri icyo kibaya ari amabuye y'izahabu. Ngerageza kugira ngo ngewe nike manuke njye hasi kuri cya kibaya, birananira. Ndabigerageza biranga. Nkomeza gutemberaho, ni ukuvuga ngo nazamutse ari nka 12:00 z'umugoroba, nongera kumva ngarutse mu buzima busanzwe nka 8 z'ijoro. Ni ukuvuga ngo ahantu naragenda hatembera, ariko nshaka kumanuka nyirizina ngo ngere kuri cya kibaya, nibura mbe nahatora akabuye kamwe, bitewe n'ukuntu nahabonaga, biranga. Ibyo rero nabibonye ndi muzima, ariko muri icyo gihe cyo gupfa
nta kintu nari narigeze mbona. Yego wari utubwiye ngo amaze icyumweru cyose uri guca amarenga naravuga. Rero uba urakize, umurozi wakuroze abakozwe n'isoni abona ko dufite Imana ifite imbaraga. Ariko aho nyiraho hari ikindi kintu nshaka kuvuga, abantu ntibakirwanirire. Abantu ntibakirwanirire, maze gukira neza naricaye ngira agahinda, na amafaranga menshi nabaga mfite, ariko naravuze nuko biri kose wa Mana we waramamagaye vugana nanjye, ubana nanjye mu bihe bikomeye. Ariko ni gute umuntu yabasha kundoga turirimbana kandoga tubana mu gakiza? Ndavuga ni Imana, ibi bintu birambabaje ku rwego nanjye ngiye kwihorera. Niyo mpamvu mbwira abantu ngo ntibakihorere, bareke guhora no kw'Imana. Ndangije nafashe inzira, ndavuga ni naho isambu nari kuzaturamo yabura, naho ikibanza nari kuzubakamo cyabura, ariko uyu muntu nkaba nakiri kumubona, nibura nazasigara ndiho uko mbonye, ariko atakiri kunyirukaho. Mfata umwanzuro mubi wo kujya mu mbaraga z'imyuka mibi kugira ngo mbashe kwihorera. Naragiye umunsi wa mbere ndabikora, bamushyira ku mugaragaro, biramenyekana ko yandoze. Noneho mu gihe cyo gusubirayo ngo nekereze ko no gupfa kwe kwagera, Imana iraza iramamagara, irambwira ngo mwana wanjye, ntabwo ari jyewe wagendanye nawe muri bya bihe byose wanyuzemo. Ndayibwira ngo ni wowe. Irambwira ngo si jyewe wagukijije buriya burozi uvuga. Ndayibwira ngo Uwiteka ni wowe. Irambwira ngo none igituma uhagurutswa no kwihorera ni iki? Imana iranyihaniza cyane, irambwira ngo ibi bintu bikuremo ibirenge byawe, ibi bintu bikuremo gahunda yo kubijyamo, nzakugirira neza. Irambwira ngo suku kuroga ngo utazazana umugore, ngiye kugukorera ubukwe. Irambwira ngo suku kuvuga ko utazabyara, uzabyara. Nuko Imana twatandukanye na marayika, maze kwemera ko nazasubira muri bya bikorwa byo gushaka kwihorera. Mbwira Imana ni Imana, noneho ni wowe nishingikirijeho, na mbere ku mugani mba narapfuye, uko uzabishaka Uwiteka bizaba ariko biba. Nuko Imana igerekaho ikindi kintu, irambwira ngo nubwo ibyo bintu byose ngiye kubifungura, ariko uyu murozi nzamuha agakiza. Nzamuha agakiza. Icyo kintu Imana irakimbwira, numva ni ikintu gikomeye. Yansuye mu nzozi, irambwira ngo izamuha agakiza. Ubwo nicaraho nyine ari uko bimeze. Rero kuzana umugore nyireka ibyo natekerezaga, nagiye kubona mbona ngarutse mu rugo, bya bindi bari barandoze byo kugira ngo ababyeyi banyange, sinzi uko byagenze. Nagiye kubona mbona byavuyeho. Mwangindu ukiraho nk'abantu basenga babona nk'imiryango ibanze, bajye basenga banze Imana, impamvu babanze ushobora gusanga ari nk'ibintu bamuteza imiryango yabo mwange. Abantu bateza umwiryane imiryango ikaryana. Umuntu yagutandukanya n'inshuti. Mfite ubundi buhamya bwanyinjije muri studio. Mfite indirimbo ebyiri. Mfite indirimbo ivuga ngo uko byamera kose Imana irayoboye. Mfite indi ndirimbo ivuga ngo wambereye ubwugamo. Izo ndirimbo njya kwinjira muri studio ninjiyemo ndi mu kigeragezo gikomeye, cyagombaga no guhitana ubuzima bwanjye cyangwa se kikankira no muri gereza. N'ubuhamya nzabaha, nzagenda mbibaha. Mugore arambwira ati jyewe sinyumva ngishaka kubana nawe, anana abana 3, uwa 4 aramujyana. Icyo kintu nicyo naratekereje, ndavuga ariko Mana kuwa mayivuga butumwa kwa mu murimo, kambwira ngo nimaguruke njye muri studio nkora indirimbo, nanga ubuhamya kwisi yose, mbwira abantu gukomera kwawe. Ndavuga ni none kuko ngiye gupfana ideni, warambwiye ngo ngende, nanga kugenda kuko nabonaga umugore nabiryo afite. None mu gihe byenda kuboneka, nawe ari kumbwira yuko nakwiriye kubaho amfatanyije n'abandi. Mbwira Imana ni rero Mana mfasha, noneho igisigaye mbona cyo gukora nuko ngomba gusohoza ibyo wanumye, ubundi nawe umugaragu wawe ukazansezerera amahoro. Ariko uburyo nazanye umugore niho warumbajije mu kanya. No kuvuga ngo nageze mu rugo hari nk'imwe, numva umubyeyi nari mfite arambwiye ati ariko ubundi habuze iki? Ndamubwira ni urabona kubaka bwo naragerageje,
n'ibindi byose nabyikorera, n'inzoga zo gusaba nazishaka nkazibona, ariko nta nkwano. Ikintu cy'inkwano mama cyaranzengereje, arambwira ati ngiri iyi nyana imwe dufite, niba ufite umukobwa wakunze shaka inzoga zo gusaba, uhaguruke ugende ujye kumusaba, ndayiguhaye. Umuntu rero wakubonaga mu gatongana akakubwira ati nguhaye inka yo gukwa, wumva aho ngaho hajemo imbaraga z'Imana. Hanyuma urashatse ubukoze ubukwe? Narasabye maze gusaba, barigamba ngo ndasabye ariko ubukwe nibuzataha. Ariko abarozi bavuga. Hanyuma dushima Imana ko imigambi y'Imana atari nk'iy'abantu, kandi imbaraga z'abantu n'abantu hari imbaraga z'Imana. Hanyuma Munyankindi abashatse urugo, abageze mu rugo, hanyuma tugira ngo twerekeze ku musozo. Nyine urashatse uzana umugore, biremera barozi ibyo bakoze byose babona ko byataye agaciro, kugira ngo dukumbuze abantu ko tuzakomeza. Ni igice cya mbere dukoze. Hanyuma Munyankindi, nk'ikintu ugeze wacamo kikakubabaza umutima akavuga ati ni ukuri kubaho ibintu turagupfa, ni nk'ikihe wenda abantu gisangiza abantu? Ese ko numva byarenga nka 2 cyangwa 3. Mu ncamake ikintu cyambabaje nkumva uretse ko natekerezaga nyine ko kubana n'Imana ari ikindi kintu gikomeye, ariko uyu muroza akimara kundoga turirimbana numvise ndi kwisi nk'utayiriho. cyane yari umuririmbyi, yari umunyamasengesho basenga. Nuko ikindi kintu cyambabaje ni ukuntu nanze kuba nahaguruka mbere y'igihe ngo nze mwivugabutumwa, nze mu buhanzi, kandi Imana yaragiye ibimbwira inshuro nyinshi, kuko giye ubundi uwo musaza wundoga kugeza na magingo n'ubu, ni ukuvuga ngo yajyaga aza mu rusengero akaririmba Rwabugiri na Rwanyonga mu rusengero bakamuha amashyi. Vuga ni kuko Imana giye yari yarabimbwira, ambwira ngo biriya byose akora ni uguterekera kugira ngo utazazamuka, utazaba umuhanzi, utazaba umuvugabutumwa, abari kuzinga ibyawe, abari gupfundikira ibyawe kugira ngo bitazagira gute, bitazaboneka. Nuko rero nari ngeze ku kintu cyambabaje mwaho ngaho, mbabazwa n'uburyo rero ninjiye mu buhanzi, ninjira mw'irivugabutumwa ndi mu kibazo, kandi naragombaga kuba narabyinjiyemo ndi umuntu umeze neza, ndi umuvugabutumwa, ngikundanye n'umugore, nyifata urugendo rwose nzi ko nta kibazo, ariko noneho nahagurutse ndi mu kibazo. Ni ukuvuga ngo akinana abana, navuye iwacu Karongi ari ku itariki ya mbere, ku itariki 3 z'ukwa 5 nibwo nagarutse ngaruka njyenyine abana mbasize Burasirazuba mu Bugesera. Ndaza ngeze mu rugo, umugore yemera gutaha, mwemerera kuzasubirayo nkamuzanira abana. Ubwo nasubiyeyo kuzana abana mbagarura ari ku wa mbere, ni ukuvuga ngo nyibagezaho, kuko numvaga nyine umugambi w'Imana uri murambyiga, kuko Imana yigeze iziranyishyuza irambwira ngo kugiye kuzapfa kagwa kuri uyu musozi w'Inyarutovu n'ububonereho ubugingo bizakumarira iki. Nuko ninjira muri studio rero ndi mu kibazo kimeze gutyo, namushyikirije abana nta bindi bintu byinshi, ngiyewe nahise nkomeza iki, nkomeza kuza muri studio gukora indirimbo. Hari ibindi byinshi nababwiye, hari ukuntu yanyishyuze nigera ngurisha umurima ngira ngo ninjire muri gahunda y'umurimo w'Imana, ya mafaranga umurozi yari yaraneje, inyatsi yaraneje amadene, nagiye mu madene mbi cyamamare. Hanyuma rero dushimira Imana. Urumva Imana yagucishe mu bintu byinshi bikomeye, yabanye nawe, yaragushyigikiye, kandi yakurinze amaboko y'umugome. Cyo dukunda Imana nuko bitangira hari abazima babi baturwanya, ariko bikarangira Imana itsinze. Byarangira ushatse umugore, birangira mama wawe tabarutse abonye umwana w'umuhungu, kuko umurozi yaravuze ko atazigera abona umwuzukuru we nomwe. Turayishima Imana rero. Hanyuma twigereza ku musozo, wabwira icyo abantu guca mu ntambara, bari guca mu bigeragezo, bari guca n'ibigeragezo byo kurogwa, ese wababwiriye inama muri aka kanya? Inama nagira abanyarwanda muri rusange cyangwa se abatuye isi bumva bagifite
kubaha Imana, nababwira ko mu kubaha Imana habamo igisubizo. Mu gusenga habamo imbaraga zijya ziturwanirira aho umwana w'umuntu atadutabara tukabona ubutabazi. Nubwo muri iki gihe bishoboka ko bidasanzwe kuko ahantu henshi insengero zishobora kuba zifunze, ariko abantu bagumana imbaraga zo gusenga, birinde kurekura agakiza k'Imana, aho abantu baherereye hose bakomere ku kintu cyitwa amasengesho. Iyo ibihe nk'ibi byabaye bibi, ni ukuvuga ngo abarozi nabo barigaragambya, izo mbaraga za Satani zigatangira gukora cyane. Ariko ikintu nabwira abanyarwanda bakomeze gusenga. Nigeze mvuga ibintu byinshi, ariko sinaba buriya muri covid natwe iwacu abarozi barigaragambije ndetse bakora ibintu bikomeye. Ariko ikintu mbwira abantu, inama nabaha, bakomeze gusenga Imana. Komeze gusenga, ni ukuvuga ngo nubwo haba nta rusengero ruri hafi aho utuye, kubera ko hari abantu benshi bari batunzwe n'amasengesho. Ntago nababwiye ukuntu uyu muntu yigeze andoga igitega imyaka 3, buri munsi nabaga nandekiwe urupfu. Yacyoherezaga buri munsi uko nahagurukaga mu rugo mfashe urugendo ngize aho njya hariho hose, icyo kintu cyahagurukanaga nanjye kandi cyasigaga kimubwiye ko kiri bunyice. Icyo gihe rero nari nunzwe n'amasengesho. Iyo najyaga mu cyumba gusenga, Imana yarambwiraga ngo humura nzagutabara. Noneho umwaka ugashira nkibaza, ese Mana ko wambwiye kuzanabara kanyiza ibi bintu nzabikira gute? Rero umuntu ashobora kumara igihe afite uburwayi, umuntu ashobora kumara igihe mu kibazo, ariko Imana yo mu ijuru iyo yakwisangiye ubwayo ikakubwira ngo nzagutabara, ntabwo bijya birangira itagutabaye. Ni ukuvuga ngo rero imyaka 2 irashira ndi muri icyo kibazo. Buri munsi nagendaga nacyo, iyo cyazaga kumfata ubwenge bwarahungaga, nkumva ndabubuze, nkumva ikintu kineruye mu muyaga, ariko napfukama hasi natokesha mu izina rya Yesu, nkumva za mbaraga zari zimfashe zirandekuye, nkakomeza urugendo narindimo. Rero icyo gihe cyambereye igihe gikomeye, kuko imyaka 3 yararangiye, kandi umwaka murabizi ufite iminsi irenga 360. Ariko buri munsi nabaga nandekiwe urupfu. Imyaka 3 irarangira. Imyaka 3 irangiye, aza kutekereza, arareba, aravuga ati ahari iki kintu nta mbaraga gifite, arakirekura gihereza abanyamasengesho, baragitwika, baragitesha agaciro. Ariko akirekura atari uko akijishwe, akirekura ari uko atekereje ko nta kintu kizamumarira, kuko icyo yari agamije ko ari ukungirira nabi, abona nta kintu kintwaye. Icyo nabwira rero abanyarwanda muri rusange, cyangwa se abantu bababaye none, nuko bakomeza gusenga bagasaba Imana, kuko ijuru rifite ubutabazi ku rwego rusumbye ko umwana w'umuntu yadutabara. Rero ndumva inama naha abanyarwanda cyangwa se abatuye isi, nuko bakomeza gusenga, kuko imbaraga zijya zibana natwe mu buryo bw'umwuka, ni imbaraga zidasanzwe. Buriya abarozi nabo nubwo batabivuga ariko barabizi, kuko iyo baturoze nidupfe, bagakora nk'ibyo bazi ko tutabizi, nyamara amakuru yose tukaba turayafite. Ibyo bakoze ijuru rikaza rikabitubwira, nabo barabizi yuko Imana dusenga ari nyembaraga. Abanyarwanda rero bakomeze gusenga, kandi n'abababaye uyu munsi bihangane, kandi bakomeze gusaba ubutabazi mu ijuru, kuko Imana iratabara. Amen, amen rwose. Urumva umuntu wakugenzaga byarangiye abonye igiteka cye kitagikora, aravuga ati reka nkirekure. Ariko nubwo yakirekuye, nuko yabonye ntacyo kiri gukora, aravuga ati izi mbaraga nza zidakora, niba umuntu ndi kumurwanya nkambona bipfa ubusa, ndabirikuye, ndabiretse, sinzongera kumurwanya. Hanyuma Imana iguha umugisha uyu wabanye natwe muri aka kanya. Kora subscribe, share, like, comment, usangize n'abandi, tujye tubana mu biganiro byacu uko bikurikirana. Inkunga tubasabye niyo gusangiza abandi iki kiganiro, kandi iyi channel azaca ibiganiro byose nyine tubasabye inkunga yo kugira ngo mujye mufatanya natwe kwamamaza ubutumwa bwa Kristo. Hanyuma turabashimiye. Hanyuma kugira ngo turagira ngo usengera abantu bari babanye natwe muri aka kanya, kugira ngo Imana ibagezeho imbaraga zayo, babashe gukomera no kwihangana mu bijyanye bari gucamo no mu makuba, mu izina rya Yesu. Amen.
Mana yacu, Mana nziza, Mana ifite imbaraga n'ubutware, izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Turagushimiye cyane kuko wabanye natwe, ubana n'abanyarwanda, ubana n'abatuye isi muri rusange, kandi nambara suko zitabonetse, suko ibibagerageza n'ibiturushya bitabonetse, ariko wagiye uba mu ruhande rwacu, nuhabwe icyubahiro. Hari abantu bababaye none nkuko nanjye nanyuze mu mibabaro no mu bingoye no mu binduhije, ariko abo ngabo bose mbatabarije imbaraga ziva mu gihugu cyo mu ijuru. Umuntu wese yongera asubizwemo ibyiringiro, umuntu wese yongera asubizwemo imbaraga z'agakiza k'Imana, umuntu wese yongere yibuke ko mu ijuru hari ubutabazi, umuntu wese yongere yibuke ko Imana dusenga ari Imana iri hejuru y'imbaraga z'abakonikoni, ari Imana iri hejuru y'imbaraga z'abarozi, ari Imana iri hejuru y'imbaraga z'abakomeye n'aboroheje. Umuntu wese yongere kumva ko imbere y'Imana tuhabonera ibisubizo kandi bizima. Mwami, izina ryawe rero nirihabwe icyubahiro. Abisiraheli bava muri Egiputa, rwari urugendo rukomeye, rwari urugendo umwana w'umuntu atabasha gushobora kuyobora gusa, ariko imbaraga z'Uwiteka zigendana n'Abisiraheli, imbaraga z'Imana zigendana na Mose. Abanyegiputa babakurikiye, weho wigaragarizaho ubutwari bukomeye, ubereka yuko nta kindi kintu kibaho kikurusha imbaraga cyangwa ububasha. Niyo mpamvu rero abantu bose muri rusange ndabasengeye mu izina rya Yesu. Ibigeragezo ni wowe ubidutsindira, intambara ni wowe Uwiteka uzidutsindira, kandi amaraso ya Yesu akomeze kweza umuntu wese uri kutwumva muri uyu mwanya, mu izina rya Yesu Kristo. Kandi nyakubahwa Imana Data, ubwo wambwiye ko ibihe bizakomeza guhinduka nabi, abantu bamaze gusinyira ku kwizera no gukwiringira, bakagusaba ubugingo umunsi ku wundi, abo ngabo uzababera igisubizo, uzabarindira ubugingo, uzabarinde Satani, kuko Satani akomeje gukorana imbaraga zikomeye kuri iyi si, ariko nawe uri mu ijuru ukorana izidasanzwe. Abamaze kukwizera no gusinyana nawe ko bazagukorera iteka ryose, abo ngabo uzababikira ubugingo buhoraho, ni mu izina rya Yesu, amen. Shalom shalom, ibiganiro byacu nagagaruka. Ciao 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 ciao.